kuko iteka n'iteka yahoraga yifuza kwiyahura. We twamwatse umuti wa mbere turawumena, uyu ngwa amaje kumuha amafaranga yaramwatse nyina muguza, nibwo yahise ajya kwiyahura. Umuntu tubona ari kudadabirana turamufata. Nabyutse bambyukije mu buriri bambwira ati yanyoye umuti n'imwe niba ari buriho ntago tubize. Nakangutse ndira mvuga nti ariko mana yanjye koko najyaga muba bugufi nkabimwambura, none yagiye kubikora asa n'unyihishe. Ngiye kumva numva telefone nasannye warapfuye. Duhagaze mu rugo kwa nyakwigendera ari we Komeza Felisiane, wari usanzwe atuye mu murenge wa Kiziguro, ariko kuri inshuro akaba yamaze kwitaba Imana. Bamwe mu baturage bari bahari by'umwihariko ubwo yabashaga kunywa iyo miti ari nayo yabashije kumutwara ubuzima, baradusobanurira ko imbarutso ishobora kuba yabaye ibihumbi bitanu ngo yakaga. Umusaza yahuye na saa saba z'amanywa. Umusaza kwiyahura kwiwe agiye kwiyahura nta kibazo gifite afite ahangaha mu rugo. Ikibazo yari afite ni icy'amafaranga inote y'ibihumbi bitanu yonyine, nta kindi kibazo yari afite ahangaha mu rugo. Urumva amafaranga bayamuhaye arayanga. Umusaza arangije araza aratubwira ati njyewe ngiye kunywa umuti, umuti turawumena, umuti tumaje kumena ahangaha mu gikari. Arangije aratubwira ati ese nimba mumumenye muzi ko nafite uwundi. Ati mfite n'uwundi. Uwundi muti ntabwo tuzahana yawukuye, n'uwundi muti yawuzanye arawunywa. Amajije kunywa nibwo twabonye umusaza agaramye ahangaha, nta kundi bintu byagenze. Ibyo bitanu byari biturutse he? Byari biteye ibyo bihumbi bitanu byo yabazaga yari kubiguza, abiguza umugore wiwe areka abimuguza. We amubwira ati reka nyakuzanire, agiye kuyazana mu nzu asanga umuti yawunyweye. Ni ukuvuga ko imbarutso yaba yabaye ibyo bihumbi bitanu. Imbarutso yabaye ibyo bihumbi bitanu nta n'iyindi mbarutso ibirimo. Aba banagana nyakwigendera umunsi ku wundi, by'umwihariko harimo n'umudamu we, batangaza ko atari ubwa mbere yari agerageje kwiyambura ubuzima anyweye imiti, ariko bakagerageza uko bashoboye akarokoka. Dore ko bavuga ko iyi nshuro yari inshuro ya gatanu agerageje kwiyambura ubuzima. Ntabwo ari inshuro ya mbere agerageza gukora igikorwa nk'iki ngiki cyo kwiha umuti. Ubwo rero iyi nshuro ni ya gatanu yiha umuti, akajya agerageza kunywa imiti tukayimwambura, ibindi yagiye inywaga tukamusuka amata tukabonarazanzamutse. Umunsi rero w'ejo yaramutse ubona ari umuntu noneho uri ku gasozi umeze nk'umusazi, tubona sinzi ukuntu ameze, muruza abantu ndabifashisha nimuze munyegereye umuntu noneho turabona, ndabona asa n'uwahendutse. Murebe ko mwamwicaza mukamubaza ikibazo yaba afite mu bwonko bwe, turebe niba ari uburwayi tumujyane kwa muganga. Agerageza kubabwira ati ndatuje, ndumva ntuje, mumpe icyo kunywa nkwe, ndumva ntuje. Bamuha icyo kunywa arakinywa, aganira n'abandi bantu neza. Kubera ko njye naramutse mbona afite ikibazo kirekire, namaze kubona abaye nk'utekanya atuje, ba bantu bari kumuganiriza aganira neza, nagiye mu nzu ndaryama nk'umuntu wari ufite umunaniro mwinshi cyane. Ibyo kunywa imiti yabyihaye nanaryamye ntazi ibyo ari byo, kubera ko nari naniwe cyane. Bamwe mu baturage bari bamaze gutabara n'ubundi twaganiriye nabo, nabo bagize icyo bavuga ku rupfu rwa nyakwigendera, ndetse banavuga ko kwiyahura ari umuco mubi. Kwiyahura ubuzima no kwica umuntu twe tuzi ko ari icyaha kitakiri rego kitababarirwa n'Imana. Ntabwo rero njye nabitekereje umugore nubwo yankora ibimeze bite, sinshobora kwiyahura, nta n'ikintu cyanyiyahuza uretse gusa uwashaka gukuraho ubuzima bwanjye. Umuntu iyo yimanikaga aho yimanitse ni mu gihe cya kera, ariko ntabwo bamufatagaho, umurambo we ntibawufatagaho, ahubwo bacukuraga hasi y'aho yimanikiye bagacukura umwobo, noneho wa mugozi bakawuca akagwamo bakarenzaho igitaka,
niko byagendaga mu bihe bya kera abazungu bataraza. Kwavuye muri uru rugo abaturage bari kwikusanya ngo bashyingure umurambo wa nyakwigendera, gusa aya makuru yaje kongera gushimangirwa na zimwe mu nzego z'ibanze zo muri uyu mudugudu, aho umuyobozi ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu yadutangarije ko aba bombi bari basanzwe babana mu makimbirane, ariko nanone icyateye urupfu rwa nyakwigendera bakaba bari gukeka ko imbarutso ishobora kuba yabaye amafaranga. Ngenitwa Kwizera Adolphe, ndi mutekano w'umudugudu wa Kamamesa. Komeza yaje kwiyahura ku kibazo cy'uko byatewe ni n'amakimbirane yarasanzwe mu rugo. Makimbirane yarasanzwe mu rugo ni ukuvuga ngo byo twe twarabikemuye nk'ubuyobozi bw'ibanze byararangiye, ariko byaje kuvaho ku kibazo cy'amafaranga bafashe mu ruganda hano rwa Gatsibo Rice rwabahaye. Maze kubaha amafaranga miliyoni 1,500,000 barayafata, umugore ayabika ku giti cye, umugabo aza ku mwaka 2,200,000 umugore arabimwima. Aya makimbirane yarakunze kumvikana muri uru rugo ahanini yarashingiye ku mugore ndetse n'uyu mugabo we babanaga. Bamwe mu baturage ndetse by'umwihariko bavuga ko yakundaga guterwa n'ibiyobyabwenge, dore ko yakundaga kugaragaza imyitwarire mibi iyo yabaga yasumye ku biyobyabwenge, ariko nanone bakavuga ko inzego z'ubuyobozi nazo zibanze by'umwihariko zishobora kuba zarabigenzemo biguru ntege kugira ngo aya makimbirane agere aho umwe ashobora kuba yahatakariza ubuzima. Nitwa Umuyange Jean Baptiste, iyi ni BTN TV mu karere ka Gatsibo. Abagera kuri 255 bigaga mu ishuri rya International Technical School of Kigali nibo bahawe impamyabumenyi z'uko bashoje kwiga amashuri yisumbuye. Bamwe mu banyeshuri bahawe impamyabumenyi baganiriye na BTN TV bavuze kuretse amasomo bize neza ndetse no kwitabwaho n'abarimu ku rwego ruhagije, bagiye banakura ubundi bumenyi. Ikindi kandi ngo bazifashisha no mu buzima bwo hanze mu bijyanye no kwihangira imirimo. Ikintu kimwe ndetse kuri iki kigo dushobora kuba haba amatrade ajya kuba atatu, tourism, networking ndetse na culinary, ariko hari ibindi bintu dukura ku ruhande byinshi bitandukanye. Nko n'imbyino gakondo ndetse twiga networking, ariko tubona nk'ibindi bintu ku ruhande nka multimedia. Urumva ibyo bintu byose ni ibintu twiyongeraho ku ruhande. Dufite abarimu b'inzobere, abarimu beza batwigisha hano hanze bashobora gutuma tujya ku isoko tukabona akazi mu buryo bworoshye cyane. Umunyeshuri uva hano mu ITS ndabemeje kujana ko asohoka akazi karimo kumwishakira. Umukozi cyane. Okay, ubumenyi mwe hano icyambere buzafasha kumenya kwitwara uko bikwiye mu kazi, kuko ni byinshi biba cyadufashije badushakira amasitaje kugira ngo twimenyereze gukora muri environment nyine y'akazi. Ndi nanone ubumenyi twakuye hano ni byinshi pe, abarimu ndetse n'abayobozi badufashije kugira ngo ibyo dukwiye kumenya byose tubashe kubimenya. Rero ndabyizeye ko hari byinshi njyewe nzi ndusha undi muntu utarize gushyigikira. Arakoze cyane kubw'ibyo bakoze byose kubufasha, kuko batureze nta kindi bagamije usibye ko tubamo abantu bazima. Ku ruhande rwa Nsabimana Emmanuel, nk'umwe mu bafatanyabikorwa b'iki kigo ngo bohereza abanyeshuri bakaba babashakira stage, avuga ko bifasha abanyeshuri mu gukomeza kwihugura ndetse no gushyira mu bikorwa ibyo baba baragiye biga mu mashuri. Nitwa Nsabimana Emmanuel, ndi umuyobozi wa kampani y'ubukerarugendo bita Ibigo Tours and Travel Agents. Turi hano nk'abafatanyabikorwa ba ITS Kigali. Ubwo rero uyu munsi mwiza twaje anga kuri ITS nk'abafatanyabikorwa beza bafashije abana babo ba graduate inzu uyu munsi muri mu rwego rwa stage. Icyo tumarira na ba mukerarugendo bakamenyera gukora nk'abantu bazajya babatembereza babereka ibyiza bitatse u Rwanda. Kuri uyu munsi mbona hari umusaruro bitanga, kuko 98% kuba tuba twaramaze guhura nabo uyu munsi ni abagide mu maparike atandukanye y'u Rwanda, harimo Akagera, Nyungwe, Ibirunga ndetse na Gishwati Mukura, ndetse bakanafasha abantu baje mu Rwanda mu bintu bigendanye na MICE meetings and conferences.
ku ruhande rwa Dr. Wainyasnigaba avuga ko ababyeyi bohereza abana babo kuri iki kigo abereye umuyobozi mu rwego rw'amategeko ngo ari amahitamo meza babakoze kuko bahakura ubumenyi ikindi kandi ngo bakitabwaho by'intangarugero. Mu by'ukuri icyo umubyeyi aba yifuza ni ahantu atwara umwana akabaho neza, akiga neza ndetse agatsinda. Mu by'ukuri ibyo byose turabyujuje. Urebye nk'uko nari maze kubivuga, iyo ujyanye umwana ku kigo gifata umwana nk'uko kurenza uko ari mu rugo, kuko tubagaburira neza, tukabigisha neza, bakagubwa neza. Ni ukuvuga iyo bari hano bifuza kuba hano kurusha uko bifuza kuba bari mu rugo. So ni ukuvuga rero ababyeyi, icyo nababwira ni uko imyanya ibibazi. Ni ukuvuga abantu bose, ababyeyi benshi baba bashaka kurerera muri kino kigo cyacu. Rero nababwira ko ubu ngubu amarembo arafunguye, ariko ni karibu ndetse bagire bwangu, kubera ko iminsi iri imbere hari igihe tugeraho tugafunga. Ushinzwe uburezi mu karere ka Gasabo akaba n'ushinzwe amashuri yisumbuye ndetse n'amashuri y'imyuga, Madame Uwase Adelphine, nawe wari witabiriye uyu muhango, ashimira ubuyobozi bw'iki kigo ubufatanye iki kigo gikomeza kugirana n'akarere mu rwego rwo gutsindisha abanyeshuri benshi, dore ko batsindisha abanyeshuri 100%, akanasaba ibindi bigo kuba bareberaho. Ubundi aya mashuri ya imyuga ni amashuri meza cyane, kuko ni amashuri adatuma wicara mu rugo, ni amashuri adatuma uba umushomeri, ni amashuri atuma niba utashoboye kubona akazi abandi ngo bagukoreshe urikorera, ushaka uburyo wikorera. Nicyo gituma igihugu cyacu cyahisemo ko twateza imbere aya mashuri, kugira ngo tunakangurire abantu benshi kuyiga, kugira ngo abantu benshi bataba abashomeri ahubwo babone icyo bikorera bibesheho. Aha kandi hagiye hahembwa abanyeshuri bagiye bitwara neza, mu gihe iki kigo kimaze gusohora abanyeshuri bagera kuri 994, akaba ariho ubuyobozi bw'iki kigo busaba bamwe mu babyeyi kwitabira kuzana abanyeshuri hakiri kare kugira ngo imyanya itabuzura n'abatarabazana. Nge ndi Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.